urupfu ruteye ubwoba rwongeye kumvikana mu gihugu cy'u Rwanda, aho umusore ukiri mutoya yasanzwe mu cyumba yararagamo yishwe mu buryo bw'ubugome cyane, yishwe ashinyaguriwe. Ni nyuma y'uko abonetse ariko bakabona umurambo we amaze no gutwikwa. Ni nyuma y'uko hari hashize igihe kirekire atagaragara mu gace, aza kuboneka yarishwe mu buryo buteye ubwoba ndetse bunateye agahinda. Abagiye batandukanye bongera guhamuka, ndetse abandi bagira agahinda gakomeye. Ababyeyi intimba n'imiborogobo ibasaga imitima. Murakaza neza kuri Kigali News, murakaza neza ku isoko y'amakuru izihe kandi agezweho hano mu Rwanda, murakaza neza ku makuru yacu acukumbuye kandi azira kuba igihuha, ariko urakaza neza cyane ko ugeze hano bwa mbere, ndetse tunaguhaye ikaze cyane rwose. Ariko nanone wakwibuka no kudutera inkunga yawe uyu munsi, ukareba handitse ijambo subscribe cyangwa sabone ukakanda, haza n'akazi ukakanda, umaze ukemeje kuzahora natwe kandi kuzahora mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahemo gutega no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato, ubundi tuse tukuvira imuzi n'imuzingo, ibyo urupfu, iby'inkuru y'incamugongo iyongeye kumvikana mu gihugu cy'u Rwanda, igatera benshi guhamuka ndetse n'intimba ku mitima y'abagiye batandukanye. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twako mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko ndetse ikabanisha cyo rya makuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Ubwoba ni bwinshi, intimba, amarira ndetse n'ishavu ku mitima ya benshi. Ni nyuma y'uko umusore wabaga mu nkambi y'amahama yaje kugaragara yarishwe mu buryo bubi cyane, ndetse umurambo uza gushinyagurirwa uratwikwa, ubundi urahambirwa, ubundi bamwisha bahita bacaho barakarenga ndetse bakizwa n'amaguru. Kuri ubu ngubu uyu musore akaba yaje kuboneka yarishwe mu buryo bubi cyane bw'ubugome buteye ubwoba, ndetse bagiye batandukanye bibaza icyaba cyarateye abagizi ba nabi bamwishi kumwica mu buryo bubi cyane nk'ubwo ngubwo. Uyu akaba yari umusore, akaba yari impunzi y'umurundi, akaba yitwaga Ndayishimiye Lazare, aho yabaga mu nkambi y'amahama mu karere ka Kirehe, aho yasanzwe mu cyumba yabagamo yarapfuye, ndetse akaba ataramenyekanye igihe uwo nguwo yaba yaraje kwicirwa cyangwa se igihe uwo nguwo yaba yarapfiriye. Umurambo w'uyu musore kandi ufite imyaka 25 y'amavuko wari uri mu cyumba yaragamo, ukaba kuri ubu ngubu uyu musore yari yarahungiye mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka 2015, aho umurambo waje kuboneka nyuma y'aho bagenzi be babaga hafi y'aho yararaga. Wumvise umunuko udasanzwe, bumva umunuko ubasanze aho bararaga, wumva umuntu ukomeje gusakara mu nkambi. Niko kubyibazaho, niko kwibuka yuko hari umuntu badaheruka kubona, ndetse bakomanze yararaga, bumva nta muntu n'umwe ukoma, ndetse bumva nta muntu n'umwe ukomeje kuba yabakingurira. Niko guhita bitabaza mu nzego z'ubuzima kugira ngo baze barebe icyaba cyateye muri iyo nkambi. Bikaba kandi byahise bangomwa kandi byihutirwa, aho bahise batabaza polisi y'u Rwanda ndetse n'inzego z'ubuyobozi, maze nazo zihagerera ku gihe. Mu kwagera benshi bakubitwa n'inkuba, benshi bongera kugira agahinda nyuma y'uko basanze umusore ukiri muto yarishwe mu buryo bubi cyane, ndetse yarishwe n'abagizi ba nabi. Iperereza kandi ubwo ryatangiraga ry'ibanze rikaba ryerekanye ko Ndayishimiye yaba yarishwe, anizwe, ndetse akaza kwicwa mu buryo bubi cyane. Nyuma yo kunigwa akaba yarakorewe urubozo cyangwa se akaba yarakinishijwe ibintu bigiye bitandukanye, aho abamwishe babikoranye ubugome bubi cyane. Umwe mu baraga hafi ye kandi akabaga n'itangazamakuru, aho magambo yagize ati telefone ze ebyiri abapolisi bazisanganye umwe mu baturanyi be baraga hafi ye, hanyuma itsinda ry'insoresore zabaga mu cyumba kiri hafi cye zose zarahunze, ntituzi igihe zagendeye rwose. Ibindi byose byari mu nzu ye, birimo amagare abiri, icupa rya gaze, imyenda n'ibindi byose byaribwe, ndetse iyo byose bikaba byarakuwe mu nzu ye aho yabaga muri iyi nkambi y'amahama. Kuri ubu ngubu uyu musore yaramazemo hafi igihe kigera ku myaka 10. Umwe mu bayobora impunzi z'imu nkambi y'amahama kandi akavuga ko insoresore zahunze zisanzwe zizwi, ndetse ko ibintu byibwe Ndayishimiye uyu nyakwigendera byasanzwe aho izo nsoresore zabaga cyangwa se zari zisanzwe zirara. Uyu kandi akaba yakomeje yungamo ko bigaragara ko urupfu rwa nyakwigendera rwari rwarateguwe, kuko umurambo we wabonetse waratwitswe ndetse uziritse amaboko mbere y'uko abamwishi bamuhambiriye mu mufuka, ubundi barigendera, ubundi bacaho barigendera rwose nta kintu na kimwe ibyo byabibabwiye. Umurambo wa nyakwigendera kandi ukiboneka ukaba ujyanwa ku bitaro bya Kirehe
kugira ngo ukorerwe isuzumwa ndetse kuri ubu ngubu abamwishe mu buryo bubi cyane bakaba bagishakishwa n'ubwo inzego z'ubuzo zatangaje yuko uyu n'ubundi cyangwa se abamwishe baketswe kuri ubu ngubu bakomeje gushakwa kandi no guhigwa hasi hejuru kugira ngo baryozwe iby'amabara iby'amakosa bakoze kugira ngo byose bibe byamenyekana urupfu rwa nyakwigendera kandi rukarwabaje bagiye batandukanye baba abato ndetse n'abakuze bose bakababajwe n'urupfu rwa nyakwigendera ni mu gihe bagiye batandukanye bagiye babigarukaho abandi bakavuga yuko bitumvikana uburyo umuntu yakwicwa muri ubwo buryo ndetse agashira igihe kirekire nta muntu umwe ubizi rwose ibyo kandi akaba atari ubwambe byabyumvikanye mu karere ka Kirehe turi yuko abantu bagiye batandukanye bagiye bicwa mu bihe bigiye bitandukanye ariko ntibize kuba byamenyekana mu gihe kandi twakoraga aya makuru urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rukarwe rwatangiye iperereza ryimbitse ndetse bafatanyije n'abaturage bagenda batangatanga amakuru hamwe na polisi y'u Rwanda bafatanyije gushaka izo nsoresore zikekwa kugira uruhare mu rupfu rw'inyakwigendera uyu wari umaze hafi imyaka isaga icumi yarahungiye mu gihugu cy'u Rwanda none benshi bakavuga yuko yaje kugwa ishyanga aho yaje kugwa mu gihugu kitari cy'iwabo ni mu gihe yaje mu Rwanda ashaka amahoro ariko bikabije kurangira n'ubundi aho babanaga mu nkambi aho bari basanzwe bamaranye igihe kirekire ari bo bekekwa yuko ari bo baje ko bamuhitana cyangwa se bagahitana ubuzima bwe nk'uko byagiye bigaruka n'abagiye batandukanye ubugome nk'ubu ubwicanyi nk'ubw'indengakamere ubwicanyi nk'ubu buteye ubwoba bukaba bugenda bwumvikana hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse babukora cyangwa se abukorera rimwe na rimwe ugasanga nta butabera babonye cyangwa se bamwe bakishayisha kugeza igihe ibintu biyoberanye cyangwa se bikibagirana maze uwishwe cyangwa se babuze iwabo ntibaze kuba hamenyekana imvo n'imvano y'uko byaba byaragenze cyangwa se ngo umuntu abe yahabwa ubutabera gusa none icyaha cy'ubwicanyi akaba ari icyaha kibi cyane mu gihugu cy'u Rwanda ndetse abangaba bafashwe bakaba bashobora gukatirwa igifungo cya burundu kubera uburyo bashinyagura umuntu kubera uburyo bishe umuntu babigambire kandi bakamwica mu byo bicaye ndetse bakaza no guhemukira cyangwa se no gushinyagurira umurambo uyu ndayishimiye uyu nyakwigendera wari usanzwe ari mu nzu ariko yaraturutse mu gihugu cy'abaturanyi cy'abarundi ndetse kuri ubu ngubu benshi bakaba bakomeje kwibaza niba koko azashyingurwa mu Rwanda cyangwa se azoherezwa iwabo gusa akenshi bakaba bakunze gushyingurwa mu gihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko imiryango yabo rimwe na rimwe itamenya cyangwa se imiryango yabo ize kuba yabatwara cyangwa se n'ubundi baraje guhungana n'imiryango yabo bose batuye mu gihugu cy'u Rwanda ni kenshi cyane inzego z'ubuyobozi inzego zigiye zitandukanye zirimo na polisi y'u Rwanda RIB ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta bumvikana bashishikariza abanyarwanda kujya birinda amakimbirane no kwirinda icyo cyose gishobora kuba cyaganisha ku rupfu gusa rimwe na rimwe usanga bamwe bisanze mu kangaratete maze ugasanga habayemo ibibazo bigiye bitandukanye birimo amakimbirane hamwe no kwicana cyangwa se bamwe bakaza guhemukirwa ku buryo bukomeye cyane iyi akaba ari Kigali News naho twebwe tukaba turi hano ikire murakoze cyane turabashimiye.